Izabakurikiye BTN TV ikaze mu kiganiro BTN Morning Live. Uyu munsi ni kuwa kabiri itariki 13 z'ukwezi kwa 9 2024. Tubaha ikaze mu kiganiro tuza kuza kumaramo amasaha agera kuri 2. Muza kubana natwe kuri Facebook na YouTube ni BTN TV Rwanda. Ikiganiro ni BTN Morning Live. Tuza kuza kunyura mu bice bitandukanye, turahera mu makuru arimo kuvugwa hirya no hino bitangazamakuru bitandukanye, hanyuma tuze kuzana none gufata umwanya uhagije tuganire ku nsanganyamatsiko aho abana bato bakomeje gukorerwa cyangwa se gusambanywa, haba mu bice bitandukanye by'igihugu. Iki cyaha kandi ni kimwe mu byaha byagaragaye ko n'ubundi bikorwa cyane, akaba ari n'icyaha kidasaza hano mu Rwanda, kiza ku mwanya wa gatatu kandi akaba ari icyaha n'ubundi gikorwa na benshi. Tuzo kuza kandi none kureba amakuru arimo kuvugwa hanze y'u Rwanda, haba hano ku mugabane wa Afrika ndetse no hanze ya Afrika. Tuzo kuza kubana kuri 0786685 03. Ndi kumwe na Jonathan ndetse na Joseph ku buhanga bw'ibyuma, mbibuze ko turi kumwe na Erayo, turi kumwe na RBC, turi kumwe kandi na Raguruwari, tukaba kumwe na Rwanda Form ndetse n'abandi bafatanyabikorwa bagiye batandukanye. Mu kanya ni ikiganiro ku buryo burambuye. Ikaze na none mu kiganiro. Jonathan, waramutse? Waramutse neza. Meze ute? Meze bon. Ndiba harimo akantu kataraza neza. Ndacyarwaye ariko si cyane, ariko ni kugenda. Uracyarwaye? Fata mitende. Kandi nkaba numvishe ufata ikintu kigafatika neza. Kurwara buryaga imbaraga daboro. Imbaraga ziza nyuma. Kuko mu buri shegeshwe nyine kurwara. Imbaraga zira zanzahara. Yego. Zikazanzahurwa rero no kurya neza. Abasirikare ba kurya. No kunywa neza. No gufatwa neza. No gufatwa neza. Ariko kandi ndamajyepfu kuko amajyepfu yakugira. Yakubona burya. Oya kandi ko bibivura. Nyabona gatera. Yepfu burya ni sport ikomeye cyane. Oya. Kandi imyitozo ngororamubiri nayo uyandikiwe na muganga. Imyitozo burya ikora amaze gufata imbaraga. Nayo utafashe imbaraga. Ubu imitwe y'ihene yose yo muri karitsiye wayo imaze iri iwawe. Ushobora kuyigwamo imyitozo. Akamushuti wawe hariya yirya. Akagabo ako ngo umuntu agapfuye neza akareka akagabo nimba ari akomu nizabo ariko ubwo ni mu majyaruguru kihaye kujya mu majyepfo ku bantu babiri kajya kisasanura hirya kisasanura hino kaza kugwamo kagwiye mu majyepfo hagati y'ibiti bibiri cyane aka jaha urabwira ibintu mwigerere nshimwe amajyepfo nta muntu upfa gushimwa sibyo ubu ugomba kugenda ukureshya ngenda ukureshya ushatse kwigira uhatari ngo 15 yawe yanze kwiyongera urahagayirwa urahagayirwa ari gere rero ndi gukora mu mitano kandi uvuga ati bibeze bite akaya nkuru ya Shakira avuga ati nturenze 15 karatse kiragera icyamujyanye ntiyakigeraho ibintu nibikira ariko haramutse neza iwanyu mu biryogo meze fresh abaryogo bameze neza bon hariya buriya hasigaye harabaye nka international abaryogo ziko kubajyamo hariya iziriya duza mamarangi ntagira nagura ajyayo amugura ambwiye ati nzakujyana mwana kuangalia ni ukuri ku Imana witegera barabwiye mamarangi ati nzakujyana mu marangi ntambwiye ati hariya rero hasigaye bon ntago hakiri aba native cyangwa se aba abahavukiye gusa ubu hari inyamirambo habaye abasenegali habaye abagande habaye abatanzaniya habaye abakongomani hariyo natwe twahavukiye habaye nk'abacu ku gisozi ni ukuvuga ngo uko ahantu hagenda hateye imbere hagenda haza n'abanyamahanga kandi abamubwira ni abahafite business bahakorera ntabwo ari abahatambuka gusa ni abashinze amaduka n'ayo maresitora n'ayo maison de couture urabizi ko abasenegali kuva kera bazi kudoda amabaze bafite amabijuteri menshi hari inyamirambo harimo n'abazayirwa nabo badoda hari hafi kumuhuza habaho kwa banuza kwa bamusa n'abantu bamye kera badoda kuva mu bihumbi bibiri badodera hari inyamirambo none se abantu bitwa ngo iki hari cyo kamanda ndiye ukuntu bitwa naza kubeshya urabazi
Abona abahihi. Abahigi urabazi? Abahigi. Urabazi? Mu bari nyamirambo? Oya abahigi hano muri Gasabo na Kicukiro na Nyarugenge. Aba batara batwize mu bahiga. Yakareka. Eh. Abahigi urabazi? Oya abonzi ni bari abahiga mu ishyamba. Abahigi rero hadutse abahigi. Ngo bazamwe n'uwitwa Merari. Bahabwa namaguru. Bahiga iki? Ngo birwa bashaka ahantu bari kubaka kajagari. Nabibwiye n'umutegetsi umwe umwe mu karere ka Gasabo arambwira ati buri uzi umuntu wazanye abahigi ni Merari mpabwa n'amaguru. Ati abayobozi b'imirenge n'abatugari baramuryaga none washyiraho abahigi kugira ngo bajye bafotora amazu ngo bamwereke ati dore hari ari kubaka utujagari. Si uburyo bwo kurwanya akajagari ahubwo kugira ngo nawe agende abanza akame akame nawe ba ngo baba bari bameze nk'abamushakira niba mushakira ahantu hari ibyaha. Yego. Si uburyo bwo kurwanya ariko ntabikemure. Si uburyo bwo kurwanya akajagari kandi ari kubakoresha neza bakagira bagatanga umusaruro. Aya abahigi ari umuhigi wapfuye maze kubona nk'abahigi batatu bamaze gupfa kubera nyine kwirwa gusenyera abaturage amazu. Yego. Burya ga tujye tunabwiza abantu ukuri. Ntabwo ushobora kunsenyera inzu ngo nkubone isura yawe. Hama ngo bikubwe amahoro. Uzancike mu mutwe wanjye. Kandi abikubwiza ukundi kuri mikoro za BTN. Kireka ntabonye isura yawe. Ariko ntushobora kunsenyera inzu. Haba narayubatse mu kajagari. Haba uburyo bwose nayubatsemo. Yego. Isura yawe ngo nyibone. Ngo bikubwe amahoro. Ngo bizakugwa amahoro ntibishoboka. Ubwo rero ngo nimba uri umuntu w'umugabo wirwa uhiga amazu wirwa ufotora amazu wohereza umujyi wa Kigali, umujyi wa Kigali abuze abakozi. Urumva ni uriya mu rupfu kubera ni ya mikorere mibi n'undi mukuru w'igihugu yavugaga kudakorana no kushaka kwigwizaho wenda inyungu ku giti. Nyine uriya ahora mu rupfu kubera iki? Nuvuga ngo hari abantu bashinzwe ibyo bintu. Noneho leta irimo irakubeshya buriya rati ngiye nyamukunda kubwiza abantu kuri ijambo interahamwe. Ryaturutse kumva ngo umuntu akunda igihugu kurusha abandi, guteteshwa, gutonesha, niho byaturutse. Nuko uvuga ngo iyo utangiye kwishyira mu mirimo itari yawe, burya umusirikare nta musirikare ubazwa ibyaha bya jenoside. Kereka arafashe imbunda akajya kurasa abaturage, ariko umusirikare ari ku rugamba wamubaza iki se ko ari ku rugamba? Ariko umusivile watangiye kwijyana mu ibyo bintu, rega abaturage tujye tubigisha. Uvuga ngo ufite amaboko akora, ni ngombwa ngo uzinduke ufotora amazu y'abaturage muturanye bagenzi bawe mwerekana ngo ari kubaka kajagari. Hari abantu babishinzwe buri muri yahura ko urasenyera umuntu muturanye ntuzamuhunga. Urimo rero uri yahura nabonye ishusho y'umugore ni muri Bumbogo ntera kwibaza uretse ko nagezeho nkagana n'umuyobozi w'umurenge wa Bumbogo ambwira ko ikibazo bajyaye umurongo uwo mugore yafashe ipiki iriya wamubonye ufite nayo guhaye ntiyakugeraho yari ifite njyewe iminota itatu n'ubiri mu mashini yawe nanjye nayibonye yafashe ipiki ajya gusenya inzu ari umugore kuriya ni ukwasa ari umugore noneho ahantu agiriye ubwoba yahindukiye ashaka gukubita uriya mugabo ipiki. Urana we yari afite inyundo nimba warebye neza mu gicucu cya kamera yari harimo inyundo hafitemo inyundo ntituzi ahantu byatanze biriya birakwiye akamubwira ni inzu yaba ariye pe nyine biriya birakwiye kubona umuntu w'umugore yigira kuriye inzu niye tubyemere ko ariye ariko umugabo yambwiye ati nubwo ari iyawe nayikodeshaga byampaga uburenganzira bwo kwitwa yari kuzarangira ubukode bwe ku itariki 9 z'ukwezi kwa 9 ubwo ni kwa mbere urumva rero tujye dukomeza dukomeza ingasire hari ikintu tugomba kumenya japo kwawe ni mwenye nyumba I mean nase kwisenyeraho nk'ihene byo ni nyine ubise mbyumva mu giswahili nubwo we waba inzu yaba ari mama bukode wayubatse kuvunye abapangaye bakurakaje bazingisha ibintu nibe ngo ngo wasubize amafaranga yabo akugufata ipiki ukase inzu abantu bareba nuko utagiye muri comment ziri kuri iriya ntose bamwise intera hamwe bamwise iki bamwise je none ragize nubwo ndavuga nawe yamenye ibintu bari bon ikintu yakoze ni kibi normal mu muco nyarwanda ni kibi nta ngingo nimwe murenge ubona umugore afashe ipiki buriya ngewe ngukodeshe inzu nkakurakaza wemere kunsubiza amafaranga yanjye tugasesa amasezerano bikajya no mu buyobozi tukanaregana nkanagutsinda cyangwa se ukansinda ukampa wenda n'indishyi z'akababaro z'ibyangiritse byose ariko gufata ipiki ukajya ku kizingiti cy'inzu ugahinga nubwo inzu ari yawe imaje uri gutanga cyangwa se ubutumwa urimo gutanga ntabwo ari ubw'umunyarwanda kazi oya kamvuga umunyarwanda uwo ari we wese kuko byabonywe n'abagore n'abagabo
Kera byagombye gukorwa n'umugabo nawe ikigoryi. Nta mugabo nuri kuba nuri kubaka. Niyo mpamvu nkubwira ngo unsenyeye nyine nturi kubaka nyine niyo mpamvu ngura unsenyeye nzurugira uki yimvura iguye wumve biri iri kugwa mu gatuza kawe none ibaze umuntu nubwo yaba yarubatse inzu ariye irakajyanwa n'amazi udahari nabwo ngo uyashakire inzira iragahirima wenda hari ikindi cyo kibaye ariko kuyisenya ngo nuko ngo nyira yakurakaje ngo nuko inzara iyawe n'ubukunguzi niko muvuga mu Kinyarwanda. Ya biriya bikungura n'igihugu bitera n'igihugu mwako kuko kubona umuntu w'umumama ugana kuri ibaze wowe ufite umugabo arakubonye nikabutura n'isengeri social media nyuma ya jihad uriya ni buciyeho hantu hose ibaze hanitseho ngo ibaze ushaze umugore nk'uyu nguyu ngerageze ngo ni umugore uri gusenga ibaze iriya foto aho yagiye hose niba afite abana afite abana afite umugabo afite ababyeyi afite abavandimwe afite abaturage nanjye utamuzi duhuye mu nzira sinzibagirwa ko yafashe ipiki akayirenza ashaka gukubita umuntu rwanduraganaye kuri televiziyo rwanduraganaye ubwira video hari ahandi hantu hose yagiye meya wa Gasabo dufite meya mushyashya tuzana mutumira ahangaha tuze tumukoze no ku mashyiga ya BTN meya habari gani ko mujye muvuga ngo abayobozi bari nta mpamvu ngo abayobozi abayobozi ubu tukakifatira imwe mu gahanga wabahiye hadira muturage mu muvuga hiki yatumwe n'ubuyobozi buriya hari ibintu rimwe na rimwe nge nigeze mbwira umuyobozi umwe mu karere kamwe mu mujyi wa Kigali kumubwira ati mu myaka 6 iri imbere muzayobora abasazi gusa nyuse arakubwira ati iramaze se wayubatse kuko usigabona ibintu biba mu Rwanda kibaza ibintu mbo ngewe nk'umunyamakuru ngeraho nkagira ngo ndi muyindisi nge nk'umunyamakuru noneho bishobora no kuzansajisha bishobora no kuzatuma afata ibindi byemezo nkubaza ikindi kibazo wibaza umunyamahanga abonye iriya video avuga iki oya si n'umunyamahanga ibaze igeze kuri perezida wa Repubulika aba bagore nyakuba perezida wa Repubulika wahaye ijambo ni ririya wabahaye cyagari aya ahangaha bitandukanye na biriya ahangaha bitandukanye na biriya urumva biratandukanye kubera yuko uriya ntago yahohotewe ariko iyaba reka nkubwize ukuri dufite abagore ngo nimba ari abafeministe nimba ari abaki sinzi ibyo bajya bigira sinzi ibyo ari byo sinjya nashaka kubimenya abagore kuki badahaguruka ngo barwanye uriya mugore mugenzi wabo ko yabahemukiye ariko yaba ari umugore wa yari ari umugabo wafashe umugabo aba bagore mwebwe mushinze buriya hari ibintu biba mu Rwanda nge nzabivuga kuko ni mukuru ntihagire umuntu ufata ku munwa mvuge ati yamfashe ku munwa ntihagire umuntu ufata ku muhogo mbwira ati mfata umuhogo n'ubu ni wandi isi irandambi ibintu mwigira ni ibiki kimwe bira ni ibiki bira ni ibiki umuntu w'umumama bumboga aho ngaho ikibazo cyo nashyita abiwanyu papa Gasabo we iwanyu iyo Sodoma na Gomora bitari yabaho reba hariya Kinyinya umugabo yari yahuye kuri setasi yanyu niyo byose babiri umugabo yari yahuye ngo asaze umugore ari kumusabazisha Kinyinya hirya hano hirya gatoya aragenda si muri Gasabo Kinyinya rero tumaze iminsi twumva hirya aho ngaho ngahantu bita muri Ndabirambiwe abantu babikiramo biyahura si muri Gasabo bumbogo niho umugore yafashe ishoka ipiki ajya gusenya amazu si muri Gasabo ni iwanyu harya habari gani ariko ngo hari abantu ngo bitwa nimba ngo ari abaki harya navuze ngo ni abaki bari abahigi bari abahigi bazazana ishyano mu gihugu kuko hari uwitwa Gahara yarapfuye hari undi bakubise bamugira ikimuga bagisenzegeri hari undi bahaye uburozi ubungubu bari kwivuza ngo ni umuhigi urahiga iki wagiye gushaka uburyo uhinga ugahingira abaturage noneho umuyobozi akagushuka mukajya muri ibyo ngibyo wakigira mu bindi mirimo bagasigara baguhiga reka nabari abayobozi bakubwira ngo uri umuhigi ni ukugira ngo wowe batungire urutoki bajye kurya ibifaranga nuri abaturage bazaguhuza ayo barya ni menshi bazakurujya kuko nta wumenya nonese umudugudu urahari isibo irahari akagari karahari umurenge urahari harya abo bahigi bazana habari gari mirari mirari uretse kubana kwirukanye uzana abahigi mu mujyi wa Kigali kubera hano hari imbwa atigari akuso ni ndo yisaba he ndo bisaba ni mirari wazanya abahigi mu mujyi wa Kigali akuso yebisa abahigi ako abiviswe n'abahigi n'abatu mirari ni wazanya abahigi mirari ako ni abisa abahigi nyine abahigi urumva abahigi baza ngo biswe n'abana byose abari hawe n'abaturage bagenda bahiga urumva utari gukereye umutwe uzatuma abaturage bagenda amakimbirane nyabari bari undercover hari daso ntizishinzwe kurwanya kajagari none ujya kuzana abahigi ubwo ni ukuvuga ngo nimba uzanya abahigi daso waziciye amazi huye ndaso nagoze reportinga kuri nimba uzanye abahigi ubwo gitifu akagari mu kiyamazo nagoze reportinga kuri we nyine
ariko baraporting ibiki kwa kugira ngo bamuhe amasamake reka mwibwire uretse ko baramwirukanye kuri Twitter bakamwirukana ajye niho yagendeye iyi niho bamwirukanye hari mirari niwe azanya abahigi mu mujyi wa Kigali reka mwihera amakuru yo kuvuga ku mihanda yanyu ngaho mpamba kuruka bisa amakuru arimo kuvuga yandi rabizi kuri twavuze ku mukuru w'igihugu ari muri Indonesia rero ibali ahari kureba kubera n'umundi iriya nama President Paul Kagame yerekanye akamaro ka Afurika ndetse na Indonesia bifitiye isi ngira ngo ejo tubabwira iby'iyi nama ngira ngo iza kurangira kuri uyu munsi nuko n'ubundi Indonesia na Afurika ni n'ubufatanye ndetse n'ubwuzuzanye bashyizeho kugira ngo ibi bihugu bibashe kuba byakwiteza imbere Afurika yigire kuri Indonesia ariko hari n'ibyo n'ubundi Indonesia yigira n'ubundi kuri Afurika mu gitondo cyo ku munsi w'ejo rero Ibali aho Perezida Paul Kagame yifatanyije n'abandi bakuru b'ibihugu ndetse na guverinoma mu nama ku bufatanye buhuriweho n'abafatanye kurwa mu nama ihuza Indonesia ndetse na Afurika yakiriwe na Perezida Joko Widodo muri iyi nama Perezida rero Kagame yatanze ingero uburyo bwo guteza imbere ubufatanye bufatika hagati ya Afurika ndetse na Aziya cyane cyane mu gihugu cya Indonesia mu byo Perezida Kagame abona bikenewe kubyazwa umusaruro mufatanye hagati ya Afurika ndetse na Aziya by'umwihariko na Indonesia ni umutungo kamere koranabuhanga ndetse n'uburezi kugira ngo bizamure n'ubundi abagize umugabane wa Afurika ndetse cyane cyane n'igihugu cy'u Rwanda Perezida Paul Kagame kandi yavuze ko icyambere Indonesia na Afurika bihuriyeho ari ukuba bikungahaye ku mutungo kamere wafasha isi kubona ingufu zitisubira kandi zidahumanya ikirere avuga ko mu magambo yati dukwiye gusaranganya ubumenyi kugira ngo inyungu iva muri aya mahirwe igerere akamaro abaturage mu buryo bwo kuba kubona akazi ati rero ntibikwiye ko amateka yabaye yo gusahurwa umutungo kamere yakongera gusubirwamo inama kandi iteganyijwe ko iza izemezwamo amasezerano afitiye agaciro ka miliyari eshatu n'ibice bitanu z'amadolari hagati ya Indonesia ndetse n'ibihugu bya Afurika kuvuga ngo rero urabyumva ko muri iyi nama irimo kubangamira no irayisakuza kandi tutaratangira kuyitaba yego nibwo arashaka kutubwira iby'abahigi inama ariko Indonesia iri muri bya bigo 20 bikomeye ku isi ya muri G20 sibyo Indonesia bimwe mu bihugu bikungahaye cyane twagiye tumenya kandi kubisacinga hangango ndebe kabisa mu bijyanye n'ubukerarugendo ngira ngo Indonesia murabizi bafite ibaya bafite imigezi bafite ubukungu kamere bwinshi bwinshi cyane bushobora gutuma abantu ni kimwe mu bihugu muri Aziya bifite ahantu henshi nyaburanga ibituma rero bamukerarugendo baza yabonye nyaburanga yaho uryo yikureba hangana amazi kwisacinga Indonesia buriya ayonye kabisa ntabwo ndajya ariko buriya muri Aziya zakujyana yose ngo ubeshye muzakujyana Indonesia kabisa reka nimbo n'ibifaranga byinshi byinshi ni kimwe mu bihugu bifite ahantu heza nyaburanga muri Aziya abantu benshi batembera hano bari kuvuga mu buzima bwa Indonesia buroroshye cyane kabisa wabibonye ngiyi kabisa nayo izakinze ndi kuyibona n'abakerarugendo benshi benshi harasurwa cyane bakora ku nyanja bafite imisozi bafite ahantu hari ile cyangwa se ibirwa yego bafite amahoteli yateye imbere bafite ntwango rero ni byinshi ntibizagutungure niwumva ahantu mu bige bijyanye n'ubukerarugendo habayeho ubufatanye cyangwa se kumvikana hagati y'igihugu cy'u Rwanda na Indonesia abantu bakagera gute bakajya bajya kwiga n'ubundi mu gihugu cya Indonesia cyangwa se bakajya gukorayo ubukerarugendo cyangwa se bakajya gukorayo akazi nk'uko n'ubundi bava ahangaha bakajya muri Qatar ni ukuvuga ikintu ni ukuvuga ngo ibi bihugu bya Afurika bigomba kwigira ku mugabane wa Aziya cyane cyane kuri Indonesia ndabibabwiye ko ibihugu byo muri Aziya cyangwa se no ku mugabane w'Ibirayi bigenda bikorana n'ibihugu byo muri Afurika mwabonye Dubai and Africa Forum iyo ni inama ihuza ibihugu bya Afurika ndetse na Dubai mwabonye Russia and Africa Forum iyo ni inama yabaye ngo mu mwaka ushize yabereye mu gihugu cy'Uburusiya yahuje ibihugu bya Afurika ndetse n'igihugu cy'Uburusiya nanone biga ku iterambere rya Afurika ufatanyije
n'igihugu utamenya Afrika ndetse n'igihugu cy'Uburusiya kare ubungubu turi kubona none Indonesia and Forum and Africa Forum inayo akaba ari inama ihuza ibihugu bya Afrika ndetse na Indonesia iri ku mugabane wa Aziya. Ibi byose rero bivuze iki? Bivuze yuko ibi bihugu n'ubundi biba bigomba kugira ubufatanye, kuko mwabyumvishe umutungo kamere ugomba gutuma Afrika izamuka ikavaho iri ubungubu ikaba yatera imbere. Koko byagaragaye ko Jonathan buri umugabane wa Afrika ni umugabane ukungahaye cyane ku mutungo kamere. Ngira ngo n'umukuru w'igihugu abigarutse avuga ati ntibikwiye yuko abasahuraga n'ubundi uyu mutungo kamere wo muri Afrika bagumya kuwusahura bujyana hanze, twebwe utarimo kutwinjiza cyangwa se utarimo kutwinjiza. Kera kuba usahuraga tukiri injiji ubwo twajijutse kukiba kiwusahura abari gana. Ni kwa kundi ba nyiri ibihugu nabo baterera agati muri cyangwa umuzungu aracyaturusha imbaraga nyinshi cyane. Well, buriya umuntu nagukoroneje niyo aba ari iminsi itatu hari ikintu aba yaragutsindishije. Iyo rero uri guhaguruka ugenda ushinga uhagarara bisaba imbaraga z'abandi bantu. Niyo mpamvu reba ntabwo Afurika yakwigira idafatanyije n'ibindi bihugu. Buriya umuzungu biba ku ijambo kuzungura. Oya, narabyanze. Jewe ni myumvire yanjye, ubwo myumvire yawe nyine kuzungura muzungu. Wowe urabisanisha cyane kuzungura. Ariko muzungu si n'ikinyarwanda bikubwira ko ariko muzungu yaje azungura. Si n'ikinyarwanda buriya. Yaje bamuha amagi, bamuha ibiki byose. Ni wa wundi ugurusha ubwenge ukwiba. Urumva atarazunguraga se? Apana. Ntiyazunguraga, yaribaga. None muzungu sabe dimo gisambo. Apana. Ikiri we vivi lakini. Oyo urumva? Uwo niba ari gashaka buhake niba ari ndesimbi gashaka buhakega si wowe uyifata ukundi gashaka buhake urumva arimo guhakwa yashakaga ubuhake urumva arimo guhakwa yashakaga nabaje nase ntiyajyanye urumva ni gashaka buhake yarajyanye yashakaga guhaka noneho mu gutwara abo bantu yanafataga naho ngabo bantu bari akahaguma nibyo yitaga ngo nukwera ariko muzungu pulo mu maracyarusha mwirabura ubwenge ntago ndibo bihakane kandi kanya muzungu aracyarusha simbihakana niyo mpamvu ni inshingano zacu kuko niyo tubonye muzungu ari gucyaracyara hano mu mujyi wa Rwagati hano ngo muzungu ngo afite ibifaranga byinshi kuba ku muzungu abazungu basuye ni imyumvire yawe kuko hari naho ugera ugasanga wowe ugorana muri n'ubuzima abazungu basuye abazungu bari gucaracara muri capitale hano ni uko niyo ugiye muri ibyo bihugu n'ubundi za Dubai na za nazahe hose no muri Europe ushobora kuhasanga n'ubundi abirabura bafite n'uzo zikomeye bafite iki bafite ubuzima ariko ntabwo bubaho buri muzungu aje nubwo aba ari umutindi nyakujya akaba ari gucaracara no mugiye hanga mentalite yawe yambaye neza ari umuzungu hata ni kwa kundi wowe ntago niwemeye yuko birabya arangiye uracyari muri kakazi ko kubyakira oya ntabwo ari ngiye gusa n'abantu bose ba muzungu baze guhamagara anga nyine bino bakubwira mwese muna muri ako gatebo kuko nimba umuzungu aje ugasanga maraso afite umutuku ari kimwe nayo yawe kuko nagafite icyatsi ngumiruka kubireba yarafite maraso y'umutuku se muzungu aguterese umwira barakagutereta bahita mu ndi anafata umwira bara mugenzi wanyu shite yanjye radubujuru turaziranye ntago tuziranye iki cyuracishe masamaki bari abantu reka ngumwe ara hirya ko hari umuntu w'umuzungu nyamo nukunda cyane naze nawe yizasaga ikivuze nibi nimwe muborora ndagusabye yefa tumuntu ntazi se ntazi na nyina bagiye ku ari umuntu yigizemo nakwandikira muzungu ratifa uri kwisekisha bivuge ni hehe iyo umukobwa wo mu Rwanda abonye umuzungu Jona ndakwemereye iyo message ishyire kuri televiziyo iyo umukobwa wo mu Rwanda abonye umuzungu ndakwemereye ishyire kuri televiziyo mu diaspora ni imyumvire yanjye ariko ari umwana wanyandikiye uretse kugenda vuba aha ari muri Amerika yamwingwe iwanyu ni iwanyu bivuge ko yatangiye kubitwa n'ubuzima oya ntibwanamukubita banza wemere ibyo iwanyu ko bihari iwanyu ni iwanyu binagutunze binagukujije bivuze ntakatanya mirambo nzahagahakana iwanyu mirambo se nzahakana giye kuzakujya imyaka 45 mamaze uzashobora cyo kuzakujyana gutuye nyamirundo uzashobora nyine nibyo wa mwana kuvuga ngo iwanyu ni iwanyu iwanyu ni iwanyu nzimuka nyamirundo burye iwanyu ugamuvuga ururimi rumwe ukabahamagara ukabwa atari ku njari kinanirumiza sana kabisa muri saidiye papa hi muri saidi ikindi uwo muzungu nta kibazo mfitanye nawe hari aho yavukiye afite umuco we afite uko abayeho ubwo ni ubuzima bwe andi makuru ari ku mihanda si yandi baduteguriye nayo haratifa abanje ngatumika garafure tumika nyine ubu ni uri mu kizuru n'ubundi wana je kizuru urongeye tumika kabisa urongeye muzi kizuru okay reka mbanze ntumike mukanya ndaza tuvuga kuri tumikira badutunze kuko burya utazi kimuhatse kwa erayo yego kabisa erayo buriya na ndi mu rukundo nayo erayo turi mu rukundo nayo ngo nibo bafatanya ariko abantu babyaye ejo bundi tumi felicitations afite akabebe gafite
nk'icyumweru kimwe kabisa mugaremo karambara nka erayo kakandi kabanza kambere yego magaze erayo rero badufitiye iki badufitiye pampers nziza nziza cyane kubera yuko ubungu bakugati wowe mubyeyi ufite akabebe igihe ni cyo kwambika akabebe kawe pampers nziza ya erayo yitwa erayo star Erayo Star. Erayo Star. Ni kuvuga ngo rero ababyeyi mufite ababebe, abantu mufite mushinga zanyu kwita ku bana, we basigiye umwana mu rugo cyangwa se wowe uba mu rugo aho ngo harimo agahinja, jya ku muhanda kuri boutique ugure Pampers ya Erayo kuko ni nziza iha ibyishimo. Umwana aryama neza, agasinzira neza, agakina neza, akavuga neza. Hanyuma rero umuryango utekanye utarimo akana kandi mukanarira isegonda kurindi, aba ari umuryango n'ubundi ufite amahoro. Ibi rero biroroshye cyane. Uri ubu ngubu izo pampers za Erayo ntago bikigoye ngo umenye ngo iyi pampers ngo yuzuye ngo cyangwa se ngo ntago yuzuye oya kubera ko ifite ukuntu ikoze ifite amabara y'umuhondo ahinduka akantu kumukara neza iyo imaze kuzura ugahita umenya yuko ubwo ngubwo rero ya litiro n'inusu bakwemereye ya wa mwana agomba gukoresha kuri ubu ngubu imaze kuzura ntago rero imutwika amayasha kuko ifite akantu urakabona akantu k'akarastike keza gafata neza kagatuma umwana agira gute idahura nizo nkari cyangwa se nibindi biri muri iyo pampers kera bajyaga basiga umwana bakamusiga vazeline bakamukotorera bataza kuza gushyira amayasha kubera ko yabaga yambaye irange ariko ubu ngubu kuko yambara pampa ntamave kumusiga vazeline uramwambika nta kibazo njyana kera yo warongoraga usigaga umugore amavuta y'ikimuri kugira ngo muze gukirana muze gucika bibe byiza kagikurura mu mizigira ugasigara n'intoki gusa yego umukobwa warongorwaga bajyaga gutora baramutotobikaga bamusigaga ikimuri kamutotobika ikimuri kugira ngo nawe umuntu waza gufata akanyirira wafata akanyirira ariko biragenda bihinduka ubwo arizana ngo bati baba tipe bo kwantuza bo kwa muyange bajyaga gutora ubusorira ajya gutora ubusorira bamusize ikimuri mpande cyenda ni hana kuri gati ibi ni ibiki wabikuye twagiye ku kigo cy'urubyiruko bari kutwigisha ubuzima bw'imyororokere nuko twakindi icyo gihe cya sida niho nagakuye ni ukuri fukama hasi vuba vuba gira vuba se dasi karame inda hano urabona aho umukobwa wageze ibi ni ibiki sobanurira udukingirizo se niko umwana muto gutya atunga udukingirizo gute ubizi ugacece kuri nyina sobanurira se uyu mwana uramurenganya pe nawe ntakwiriye kwishora mu mibonano mpuzabitsina nawe arabizi kuko narabimwigishije ariko ugomba kumenya ko hanze ahangaha hari ibishuko byinshi nabonye asigaye afitanye ubucuti bwa hato na hato n'udusore none se wa mugabo we natamenye uko agomba kwirinda yirinda iki hanze ahangaha hari indwara nyinshi zandurira mu mibonano mpuzabitsina idakingiye zidateguwe tutibagiwe n'icyorezo cya sida cyugarije urubyiruko umva ifate urumva gate ugomba kwifata yego si ubundi ko n'abantu hari sagara habaye nawe rwose uri umubyeyi ufashe umwana ngo ungana gutyo atunga udukingiriza b'indaya ibisi yaba ari ibiki none se si ubusambanyi utu ngutu turinda indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina turinda inda zitateguwe mureba kwa Karori kwa mwana waho ntiyasamye akanandura za ndwara nakubwiye iyo adukoresha nta na kimwe kiba cyaramubayeho akira urumva nawe wa mwana we ntawe ugutumye kwishora mu mibonano mpuzabitsina ni amakosa ariko nibyanga uzibuka agakingirizo kwifata yakwifata nifate nibinaniranye akoresha agakingirizo mpa amafaranga yanjye uko virusi itera sida ihagaze mu byiciro bitandukanye mu Rwanda Virusi itera sida yiganje cyane mu bagore ugereranyije n'abagabo bari mu kigero kimwe cy'imyaka. Rubyiruko, tube ku isonga mu guhangana na virusi itera sida, twitabire serivisi zo kwirinda no gukumira ikwirakwizwa rya virusi itera sida ziboneka mu bigo nderabuzima. Zirimo kwipimisha virusi itera sida n'izindi ndwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina ndetse n'ubujyanama, gufata neza imiti ku bafite virusi itera sida, guhabwa udukingirizo ku badukeneye n'izindi serivisi. Ubu butumwa mubugejejweho na Rwanda Angels Forum on HIV AIDS and Health Promotion ku
ku bufatanye na RBC ku nkunga ya Global Fund. Dufatanye turwanye virus itera sida. Ukuntu umwana wanjye yishimye di nagerageje amoko meza ya pampe zibiranga ariko wamenye pampa yitwa New Elastar ibintu byarahindutse. Pampe za Elastar ziroroshye zikozwe muri koto y'umwimerere zishobora gufata amazi arenga litiro imwe n'igice umwana atarayanduza kandi ntizibabura mayasha zirinda uruhu rw'umwana ndetse zikegeza ku rubukonje no gutoha agahora n'itoto agasinziza neza amanywa nijoro. Ifite imirongo y'umuhondo yihinduranye umukara iyo yuzuye imenyesha umubyeyi ko umwana akeneye guhindurirwa. Hitamo umutuzo no gusinzira neza ukoresha pampers za Elastar. Tubafitiye kandi ibikoresho by'isuku byiza nka rangete, pampers z'abantu bakuru, cotex z'abagore n'abakobwa hamwe na breast pad mu bwoko bwa Elastar. Byose ukaba wabisanga mu maduka na supermarket zikwegereye. Kurangura ni mu mujyi mu nyubako ya downtown Nyarugenge, iduka S97. Hamagara kuri 0788592490. Umwana wawe mwambike pampers za Elastar. International Technical School ITS Kigali ni ishuri ry'icyitegererezo riherereye Gasogi mu karere ka Gasabo nko muri metero 800 uvuye ku isoko ryo ku Murindi. Ryatangiye kwakira abanyeshuri bifuza kuzaryiga mu mwaka w'amashuri 2024-2025 mu mashami akurikira: Tourism, Networking and Internet Technologies, Food and Beverage Operations, Computer Systems and Architecture. Iri shuri rifite abarimu b'inzobere n'ibikoresho bihagije kugira ngo ritange uburezi bufite ireme. ITS ishakira abanyeshuri stage mu bigo bikomeye ndetse n'amahoteli akomeye yo mu Rwanda. Bateza n'imbere impano z'abanyeshuri cyane cyane muri sport n'izindi nyinshi. ITS itanga buruse ku banyeshuri bagize amanota meza muri za kaminuza zo mu Rwanda ndetse no mu mahanga. Ku bindi bisobanuro hamagara telefone ziri kuri ekara yawe. Muri iyi mpeshyi sana inzu yawe ukoresheje ibikoresho byiza kandi ku biciro bitagira uko bisa. Uvanye muri Lagrua Trading Limited. Waba uri kubaka bushya cyangwa se gusana, humura turahari ku bwawe. Kuva kuri gypsum zihindura inyubako yawe nk'ijuru rito, amabodi y'ubwoko bwose, amakaro mu ngaro n'amabara y'amahitamo yawe meza byahebuje, ibifuniko ushyira ku nzugi zawe maze zikaba nshya, kandi byose ku biciro byiza cyane. Turabiguha muri Lagrua Trading Limited kukugezaho ibintu byawe nako kanya ku gihe kandi buri gihe uko byifuje. Muri iyi mpeshyi hari promosiyo kuko ibiciro by'ibintu byose twabimanuye ku rwego bitigeze bigeraho na rimwe. Ngwino nawe ujye mu bari wabasobanukiye yuko muri Lagrua Trading Limited ariho gusa wava n'ibikoresho byiza by'ubwubatsi. Dusura uyu munsi uhabwa ibikenerwa byose mu kubaka inzu yawe mu mpeshyi, ubwiza bw'ibikoresho byiza gutya, igiciro kiri hasi gutya, ndetse na serivisi nziza. Ibi ni byo gusa bigutegereje muri Lagrua Trading Limited. Kiganiro ni BTN Morning Live. John, mbere wenda yuko ninjira nabanza nkanyura muri intuza muri downtown. Bitwaye iki se? Nkibutsa abaturage. Ntacyo bitwaye kabisa. Ama nkagendera inzira imwe. Ega ni bara niba dutunze, niba batunze televiziyo. Si ndiyo papa. Batumikire kabisa. Ni nikundira abana. Abana bagira utuntu twiza. Mukanye ngiye kubona mbona naciye ngo kamovid kagenewe abana, utumovid dutanu. Ene ka kara kamovid kuno bajya bagasiga umwana ku kabuno bagiye kumwambika pampers, havuga bya bintu burya ni sawa. None umuntu ufite pampers afite na kamovid babijyana. Yego. Buriya twebwe twakuze twambara amarange. Ya twibwe yacu hambara gikigoma mwabaga muri aba boss cyangwa ibyashye byabura bizi ni ibyashye. Habayeho evolution y'ibyahi, bafataga ibyenda byashaje bakabifura ibitenge bya bamwe cyane byabaga byarahagoriwe boss abo ngabo ibitenge by'ibyenda byashaje byamvaga. Ubu rero bivaho haza amaranji meza cyane y'umweru, umva cyeye rwose anahumura kabisa. Ha amaranji bayavujijaga ibicyo wa mugani wawe banyina ko iranje ubwaye akoze umuntu bihumura bihumura bihumura. Ubu rero ntagabura kugura amaranji kuko iranje urumva ni waye bona na papa ntuyihindura ari kiranje yuzuraga vuba ako harukuru bakomeka giranje bagashyiraho n'indi shashi y'ikawucu inyuma ya ranje ubona bo bagara abasirimu kuko abandi ntago bazigiraga. Ubu rero pampers zaraje umwana asigaye avuka one ku masaha atatu akaba yambaye agapampers keza akabonye bujubuju wayibonye bujubuju. Noneho akana karukunda kaba kambaye pampers katambaye hejuru kari gukamba kamba mu nzu n'udusogezi ari bira bigaragara neza. Mana yanjye mfite abana rwose Imana ijye gumye bahumugisha bahiri mu gatungisha. Noneho rero haza izingizi za ngo za erayo izingizi kiza cyazo zibika amazi menshi kumwe ngo umwana ngora ngo umuvana ngo uhindura litiro ni nusu nkomebona
niyo bihagije kugira ngo uyu mwana aba meze neza ariko tuzabatumira ryari ngo baze babyerekane neza ndashaka kubatumira bon muri cyo cyumweru kirangiye cyangwa se icyo tuzatangira nabanje kubwira abantu n'ibibazo bamaze kubikusanya batuzanire batwereke izi pampers zimeze gute amakuru meza nuko harimo niza abakuru z'abakuruzungu bazambara byagenze gute umudamu wabyaye umudamu wabyaye cyangwa wa mudamu ujya mu mihango idakama ari imihango idakama igeze mbona n'indi kesi nanone yaba umuntu wagize stroke ari umumama aba obligé kumwambika ko ntago yabashaka nyine kubasha kwikontrola igaburya n'abapapa barazambara n'umupapa wa paralyse yego atabasha kwikontrola baziniza abantu bakuru rero hakaba rero na pads zingizi zimu produce kudukoresha mu gihe turi mu mihango abagore n'abakobwa hakamuze ngizi za breast pad bakoresha mu gihe uri konsa ibyo byose rero nibyo bazatwereka demonstration uburyo bikoreshwa ndetse n'ama size agiye arimo bitandukanye ikiza namenye niko pampers ziri mu bintu bidahenda kuko iyo umwana muto ukivuka ipaki igura kimwe n'iyo umwana w'umwaka cyangwa se w'imyaka ibiri ambo nukuri buri uguze ipaki irimo udupampa duto tw'umwana w'icyumweru umwe ngo w'ibiro bitatu cyangwa n'ibiro bine yego igura kimwe n'iyo umwana y'ibiro 8 kuzamuka iyo ugura n'ubundi ipaki bitandukaniye he bitandukaniye mu gihe izirimo ziba zifite umubare mwinshi n'izindi zifite umubare muke hari rero kuko downtown nini cyane ushobora kugenda wagera muri gare hari muri gare ukavuga atari ko babantu bari hehe uramagara kuri 0788 5 4 2 4 9 wabwira atari ko ubu niko hapa muri gare munyobore kabisa sibyo yego bahita bakuyobora kabisa hanyuma rero ukaba wajya no ku muryango wa SC 97 downtown ukagera gute ukaba wababaza ikindi nuko abacuruzi bifuza gufatanya nabo mu bice bitandukanye aravuga ati ngende kuri yenzi ndashaka kuzicuruza ushaka kubera ambassador ngaho yewe ndi Musanze ndashaka kuzicuruza yewe ndi Rusizi ngende kuki ndi kukibuye cyangwa se mere hirya ku Irubavu urabahamagara kuri iyo nimero 105 yavuze ukabwira uti ndifuza kuba ambassador wanyu aho waba uri hose rega niba abaye ambassador burya wa nkabatwamamariza nawe turakwamamaza nese urumva ntago wavuga ntago wavuga ngo ntuza erayo pampa iri kwa wenda kwa mufuti wanjye ku gisozi yego kwa mukantwari Julie ntuhavuga niwavuga ngo pampa iri kwa biseruka ku muryango ntuvuge biseruka kandi ari muduka rya biseruka n'ukuvuga rero ngo iyo wamaze kumufatanya bikorwa n'aba bantu natwe dutatu kwamamaza ukamamara ubwo wamamara kabiri wamamara kabiri kabisa Jeff twikomereze tugiye kuganira yego ku kijyanye nabana bato ariko basambanwa n'abakuze n'ibintu by'ibisaza bifite ibimodokari byarukurura wapi ngewe sindimo impinkanyari wapi wapi aka kanya nabukuze ariko abatoto batoye basigaye bakunda ibintu by'ibisaza bikuze nkatwe wivugira umwana yaba yabikubwiye se abatoto ngo bakunda ibintu umwana bayabikubwiye wowe igisaza ngo gikoramo ntigitera imigi ntaga oya ngo ntaga yabarira mu mufuka gikoramo gikagira ati koramo wa mwana we kandi ngabana bafite ikorana buhanga ryo gusambana ati isaving ngo bafite ikorana buhanga ryo gusambana aba bana oya oya barabyize cyane barabyize ari kuvuga ngira ngo yaba turi kuvugana n'abahohotera hari umuntu wiga amategeko muri kaminuza ari kamusuzi twize turamutumira mu kiganiro angahe muri ba bana biga muri kaminuza yego yambwiye ati mujye mukomeretswe mukome n'ingasira tabana bubu nabo ntiboroshye simakana kabana bubu batoroshye ariko ku rundi ruhande nanone ukareba ukavuga uti se aba bana nimba bo batoroshye rero umuntu kugira ngo ajye kubidebe nanone bafite ahantu byahe ntabwo ari idebe burya abagore hari umugore twazindukanye mu gitondo arambwiye ati ariko nk'uwo umuntu aje kugwa rifite buri gitondo wamwima oya wayemeye ereka kamubwire tuvugishwe Jonathan wamwima iyo wemeye ikintu hari ubumugurije abazakwishyuza gikuko abagabo benshi bakunda gusambanya abagore kubera rifu amafaranga ni nk'uguha amafaranga iyo aguhaye amafaranga buri munsi wa ryambo n'umuntu akuzana buri gihe muri rifu timita ntekeza ko yagusaba zishye cyangwa yagusaba zishye ukeka ni cyangwa ugomba kubanza ukabaza hari ugutwara se hari ugutwara Jonathan ari kuvanga twigire rusizi itaza kuguza muri sukari ndajugeza ahangaha reka da we bampimye basa hari ugutwara se kugira ngo ntazakeka gukeka ni iki deja bamaze gukeka namaze kuzahugura cya burudeze nzayo gutwara burudeze ahe kwabeshya mwamu bibwira abaturage ahangaha eh se tugiye nyine twataye rusizi abapeti baho ngo basambana bigenze gute babasambanya bigenze gute reka cyeko ndamwiye bakanza bakamigura kajya ngo wewe kwabiri ni se katugerera tukareba uko habari gane yego eh
tugeze duhamagara Ernest tubaze tumubaze habari gaha hanyuma namara kutugeza naje nkubwira ibyavugiye zo muri ya nama y'intuza muri ya raporo iya y'ubucamanza y'ubucamanza nabakaba bafatiye mu gahanga wa ko nabonye abantu bakora ubusambanyi benshi ari ubyiruka kwa gatatu Jeff dupirike twigendere tagaruka mu kanya Abani bamwe mu babyeyi b'umukibaye cyabugarama bavuga ko bateye impungenge n'abana babo bageje mu gihe cy'ubwangavu basambanwa n'abatwara amakamyo rimwe na rimwe bakabatera inda bagasigara barira abana babiri mu by'ukuri ibi bintu bigaragarira umubyeyi naho umwana ujya mu bura cyangwa bajyana mu bura we ntiyabibona nkamwe cyakora iyo mugize muje nk'abavugizi muba mugize neza kuko umubyeyi rero umwana kugeza amugirira umumaro hano rero ubwandagari bw'aya makamyo bwandagaza abana b'abakobwa umushoferi ntagira kontrole umwana ntabagikontroletse kuko ahuriye no umushoferi uri kwigendera mu muhanda ntamenya ari ariko aya makanya afite organizasiyo kamenya ngo hari parking ifunze ahantu runaka umushoferi yasohokamo kamenya ngo aragiye ariko nibura nta mukobwa uribuze kwinjira ngo ayo makamyo ntago ayo makanya aza kuba lodge nuvuga ngo hano biragoye kugira ngo managing umwana kubera ko ikamyo iparitse hose ni urwandagare mu bugarama hose haparitse amakamyo kandi umwana bamwinjira mu ikamyo ntumenya ko yinjiyemo ariko muri lodge birabujijwe ariko mu ikamyo ntibibujijwe ukagira ngo ni lift agiye guhabwa ariko ibi bimuberaho ni birabigoye kandi ni umwana udakwije imyaka kandi ntumenya kontrole ye kubera ko nawe urumva ubwandagare bw'aya makamyo buteje ikibazo gikomeye ku buryo umubyeyi wese aho ari akabibona abona nyine ko yagendesheje nababiyemeje umurimo wabo nyine sinanga kwashyuha cyane nyine ibyo ngibyo ntabwo byabura kandi aba bafite amafaranga ibiki bitabura ntabwo byabura ubusambanyi ntibwabura ina kubera ko aba nta kazi tuba dufite benshi bano babashubaza n'amafaranga rero abana bakagira gute bakirekura nyine numva ko aba nyene ku bashoferi bafite amafaranga yabo yakenera umwana sakamubura reka ariko akeneye umwana ashobora kureba ati akavugana n'umukobwa hari haruguru muri aho kwa amaroji bakajya bakumvikana umukobwa agafatayo bumvikanye agataha uzanya kabuye iri haruguru za mwungu hehe hose butonya umukobwa bw'imyaka nka 13 ugasanga bwuzuye hari ku isoko mu makabari uri gusambana bwinshi mu makabari bumwe inzoga abagabo babutambana benshi bangana n'uyu aba bangavu baterwa inda ndetse bakanasambanwa bavuga ko ikibibatera ari ubukene bubugarije bigatuma bishora muri izo ngeso mbi mikorere ntayo na mikorere bafite nyine bakaburuga bigenza akajya gusambana n'abagabo ucuruza usanzwe ndacuruza ariko natwe nareba imikorere dukora twabona ntayo niho handi nabo babikora nyine ugasanga babibura bakajya muri ubwo busambanyi ntibadufasha dushakira imirimo cyane urubyiruko uri guterwa n'ubukene abantu baba bafite bakabona ntahandi hantu bagomba guca inshuro bikaba ngombwa yuko umuntu nakubwira ati naguha amafaranga nk'5000 babona nta zindi nzira ugomba kubicisha umuntu arakora imikorere bikanga wakora ugahomba wawamara w'umutaha urangiye nyine ugahitamo kugitaha nuko nyine biri mu rubyiruko ni mu bana batoya nk'imyaka 15-16 gutyo icyo aba bana basaba nk'urubyiruko ni uko bashakirwa imirimo bakava muri ubu buraya bashakiramo amaramuko badufasha dushakira imirimo cyane urubyiruko umukozi ushinzwe ishami ryo gukumira ibyaha muri RIB Jean Claude Ntirenganya atunga agatoki ababyeyi akabibutsa ko umwana yangirika akiri muto akabasaba kubaha uburere bwiza ndetse bagafata umwana wese nk'uwabo arababereye abanyabugarama arababereye ayo mateka yo kumva ko umwana w'imyaka 10 mu bugarama yabyaye yatewe inda pe bikaba umwaka umwe ikinyejana tukabyemera turi ababyeyi nuko nguko kurera bimeze ntabwo kurera ari ukubyara ngo duterere iyo rwose tugire indangagaciro z'abanyarwanda za kibyeyi imbere y'abana bacu kandi umwana ntabe wa wundi wabyaye mu nda yawe gusa umwana wese umufate uwawe yego niko biteye kandi ni umuco mwiza kuko hari icyo utanga mu buryo bugaragara itegeko nimero 68 akarongo kaberamye 2018 ryo kuwa 30 z'ukwa 8 2018 riteganya ibyaha n'ibihano rusange mu ngingo yaryo y'ijana na 23 umuntu wese hamwe n'icyaha cyo gufata umwana ku ngufu
ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 20 ariko kitarenga 25. Iri tegeko rikomeza rivuga ko iyo gusambanya umwana byakorewe uri munsi y'imyaka 14 igihano kibi igifungo cya burundu kidashobora kugabanywa kubera impamvu nyoroshya cyaha. Akimana Ernest, BTN TV, mu karere ka Rusizi. Tumushimira cyane. Hagumye kamwizi ntebura muri buica. Twabanye iminsi tari mikeya. Urumva rero ahantu asoreje ni ku gihano gihabwa umuntu uhamijwe iki cyaha 20 itarenze 25. Iki kandi ni kimwe mu byaha bidasaza. Bo tujye dukomeza dukome n'ingasira arabugaramangira ngo twarahajyanye harazira modoka ziparitse na kugira ngo ni kuri simerwa hari hari ni kuri simerwa twarahajyanye hari ah ni kuri simerwa wabonye abana babari gucaracara hari ariko bacaracara kubera none zira modoka ziparika hari ya zirimo aba bashoferi ntawo ntunze urugero ntawo ntunze urutoki nako bo barabashinja gusamanya barabana bakobwa yes kandi arabicyecuru bikuze bagumye gufata bagahuza urugwiro ibyo bicyecuru bikuze ni bya radifa biragora eh ntabwo bigora ahubwo ngo sijwe nini simbizi baragora ikintu kibagora abanga ujye ugora juna winkira mu kiganiro turagora nase winkira mu kiganiro twakumvikana ariko ntiwango gutese abari ngo nkubwire aba bana impamvu aribo bari easy going bivugi impamvu kari ubukene nyine easy going igice cyo kiri hariya uri bona icyambere uwo muntu uvuga ngo arakuze afite business yari marakora abo bakuze se n'abatayigira ariko hari n'abatayifite noneho wa mwana bari buhema cyeya kumugonda biremera ariko mbizi cyo wasabye leta se basabye ko bashakira imirimo n'use leta imirimo irayikuraye irayikuraye icyo yo ni challenge nyine ni challenge kuko uriya muntu uri hari uparitse hariya n'use umuntu aricuriza amagi ukamupirikana yacuruza imyembe ukamupirikana yacuruza ibisheke ukamupirikana iyo niyo yari intandaro yo gutangira ubuzima ku bana batoya harya umwana zatangira gucuruza ipurete y'amagi agira ngo yirwaneho umupirikane harya hatazaba amayibone bari ishora n'ubundi muri buno busambanye none se uza mupirikana uri daso yarafite amagi 15 urayamenaguye harya umwana nugiye kumushora mu ngeso mbi hore kuvuga ngo imirimo tuyihimbi urwara ntabwo ari paradizo no muri Amerika aba bantu bacuruza za rwasirire ariko twe tumeze nk'abantu bari ku munara w'ibabeli urubyiruko ruri gutaka akazi hari mu Bugarama wabonye ko beje imiceri iburi isoko ubu ngubu wenda bari kuvuza imbundu bavuga ati haragahoraho Kagame twajyanye hari imbuto nyinshi abantu bagombye gucuruza agahamagara w'ikigara akavuga ati ariko ngiye kukweza umufuka w'indimu ariko nawe uranyuriza amafaranga yego hajye twaturuga n'umubosi wacu cyangwa aratubwira ati burya ngiye kujya n'igishuro cyo utangira business twicaye yicaye cyangwa turanga iki kiganiro bivuga ngo urubyiruko rukenewe rukeneye kwigishwa ese umuntu atangira gute ese nubwo ntangirira kuri make leta iraza kunyorohera baba daso bigize abahatari baba bantu ngo bambaye imyenda ngo n'abanyirondo bigize abahatari kuko igihugu ni gitoya n'ubuse tumere nka Byarimana avuga ngo igihugu cyaruzuye abantu ngo ye bagiye kumeneka nubwo ngo urubyiruko rukeneye imirimo ariko ya mirimo ribuze gukora iraza kubangamirwa na leta iyo ni point of view imwe aho nabasaba imirimo none se gukora ubu ngubu watubwira ngo tujye gusamba wenda reka nitangire urugero iyo ngo utazi urugero ararakara ubu wampamagara ngwino ndirimbishe nasuka mwana erega ubu uri ku kazi urakavaho mu kanya ninkavaho nkajya se gushaka ibyo muza kurya saa sita ndaza kugira icyo singihakanye hari ingeso hakaba no kugufatira na wowe nimva se gushaka ibyo kurya abantu bari buze kurya icyo uri kujya hirgiriye ijabana kuvuga nabikubwiye ni point of view gase ni angle imwe ikituma abantu bana bagira gute icyo nja gukora kora kizise nuko burya maboka adakora nyine arangwa ibitekerezo bya ibitekerezo biragira yego ariko ntibihu burenganzira ariko umukobwa yashyizeho inzara mu gitondo yasize amarangi none se abangabo rezo bashizeho nubona oya wabonye kuri imisatsi ntago ishokoje ariko uriya mu shoferi kuko atwaye imodoka cyane ari gushaka mu majyepfo nyine ndakubwira ngo ntibimuhu burenganzira wari utangiye neza uravuga ngo yafasha abo bangana yafasha aho nari bubyo nawe wambwiye ati abo bangana baragorana abo bangana baragorana sibyo abo bangana kwimunaguza kuturira twana yego ariko ntibimuhu uburenganzira jona ntibimuhu uburenganzira bwo ku kujirira jambo we ritekereza ijya mu nkoranya mutwa nubahutse
ikiremwa muntu ni okay kankoreshe cyamunkoranya mu mutwe wawe kabisa yange kuresha imfuga itari nziza nyandagazi kandi bari kwisaba imbabazi ugapfuka eh ne gushinga amavini zimwe tandende nibi muho uburenganzira bwo gusambanya umwana imyaka 15 usambanya umwana byayi 15 17 abana bakisanga bafite izo ndaka hatana ko utwana uyutubona wowe utwo twana uyutubona turi kwipitapitisha ku muhanda umwana w'imyaka 12 utararyamana n'umugabo utarabwirwa kuryamana n'umugabo utarashimwa ukijya mu mihango kunshura byanga inshuro ya kabiri ibyo bintu byose ubimenya ruko wa muntu yabyintroduce aho umwana we urebe iki kigabo kimeze nka Yonatani gifite iminkanyari mu maso akaryamana nacyo ntago uyu mwana ni hatagira umugabo cyangwa umusore umubwira ibyo bintu ntazabirota bivuga ngo uri kwata ku mwana w'imyaka 12 hari umuntu wabaye kunshura ya mbere wabimwigishije yasi uyu musoferi we ni habari gana afite hakiri cyo ndimo ndakubaza nanjye wavuze ngo abana ntamimi bafite uyu musoferi afite hakiri njye gusambira batoto batoyi ndabyemera ko imirimo ntagihari baranasumbirijwe pe bituma abana batakavuga ati ndaguha bitanu wabimbwiye tatifa umuntu aguhaye lift uyu musoferi munsi agusabye wamwima aguhaye amafaranga aguhaye umuntu uzumuntu kuvana ku cyapa imvura irimo irako yamvura gwejo bude ari njye gupirikana gahita kujyana ati njye gukugamisha iwanjye sisamba no aro dafite aho duguye modoka we akajya beyond niyo mpamvu imana yimye imodoka hari yagize ngo ntazarwara amasida yemeraho ntayo ufite urarigira urumva noneho uwo nguwo ni ukuvanya ku cyapa wenda wanariye undi aragusannye iminsi ibiri utarya aguhaye zirambutuye aguhaye amafaranga aguhaye n'isambaza banyu muri Tanzania agiye safari uzi ko asana nzani ibinyobwa nkaba nta namwishyura yasari ibinyobwa asana urumva agiye safari yego akuzaniye akenda akuzaniye ibinyobwa buri mu kadobo muri kadobo oya wenda buriya bwo nabonye ibyo mbya basirimu harya kwa gafuka k'umuceri da 25 kilo hari umugore ngingi nta ku devi hari umugore hari umushoferi bakunda najya muzana ibyo bintu ariko aramusabazisha nyine urumva erega abaguze tuvugishe abaguze pe sheri nzane amata abaguze nzane amata aguhaye amafaranga tuvuge aguhaye amafaranga yako kantuza yako kavuka ka 25 ubwo amafaranga ngana nako kadobo wewe umugabo wayira guhaye guha akaguha nanga nako kadobo akuzaniye idili zingize aya makanzu bambara akuzaniye peya ebyiri akuzana amasoko ri kimwe n'ubona amasoko ri 12 seza amaze kuyimenya da seza yabera yimenye urikumva uwo muntu naguhamagara avuye safari ngo uri hehe ngo dusangire uzanga impamvu umugore twa bahaye lift gatatu kane buryo ngo ahitatanga ikibazo ntaga ari lift arugo hari lift ariko akanagura aba bapiti mu bugara aba bana rero ntabwo bamenye niba lift yabahaye nabye amenye aracyari mutoya oya n'abantu bababona ngo ndibamenye niba lift yabahaye akimara bivuze neza yavuze ngo muri lodge ntibyemeye kujya nayo minor umwana tujuje imyaka y'ubukure yego ariko mu modoka ntumenye niba ari lift cyangwa se agiye kumusamba none se nyakwa perezida wa republika ko yakemuye ikibazo cy'umuceri azajya gukemura n'ikibazo cy'abantu basamba nk'ara mu byose ni perezida kibiriga meya wa rusizi habariga aba ndabyemera n'abacuruzi ibyo binjiza cyangwa se bazana mu gihugu bifite inyungu aha se siho umunyamakuru wa kinesi yakoze inkuru y'umwarimu wasamanyije abakobwa abo bana batera inda bose hajye ngo rwaramufata simugarama kumurira hariya kumurira nyine ngo baramufata none se waburi meya wicaye mu karere uri kumara iki abari gano ubwo rugupfa ari dutaka inzara dutaka umuceri wacu imiceri yeze yabuze isoko nguri meya hanyuma turwane n'abantu bagabana niwe kwifata kibiri gano zora kumuhamagara kera yari mfuti wanje naramuhamagara gata nyitaba tumusaza abari gano ariko mugweje natani binamurenganya yego nawe uzaye uri giko muhamagara murenganya se nafite ba gitivu ari nibyo nyo ndakubwira nyine uri kumuhamagaye nabagabo baraniranyiwe uri kumuhamagaye ni umuceri hariya inkuru twaguye turi abagize gutyo ya mugore bagize gutyo ni rusizi hari igihundwe urumva rero uri mwarimu wasamwije abanyeshuri bana baterina ni rusizi bigera igihe uko kuvuga aka karere karitswemo nande noneho aba bagabo uri kuvuga ngo ari ukuntu umuntu agufatirana muri bwa bukene bwawe abantu bakuru hariya bo basu umuntu agufatira ngo utahembwa ngaha yahita gusabazisha cyangwa wakirega nawe nagacunga umunsi wa mbere acunga nakubiswe cyane no si umuntu wakubiswe wese baramusabazisha no buri muntu urumva aba bana bo ikuntu abamara kwenga abakuru beragora abakuru bamaze kuba nyine macu arareba kana guceye mu jambo arareba akavuga ati uyu muntu uri kumva ifaranga byinshi gutya yishukiranya icyo ashaka nzaho bizagana
ariko ubundi iyo umugabo ari kubwa amafaranga ntacyo umupfana abana be ntayo yabahaye ubwo ari kumfuna igifaranga wese ndagikata yabahaye wicare gushaka ari kugira ko nta nabana afite cyangwa nta numugore abafite abana simbi hakana ubwo bishaje nkanjye bafite abana iyo uri mukuru uravuga uti ntahasamoya kubera yego ubundi kuki ntahasamoya natashye kare sibyo hakaba ndi uravuga uti utamenya ko yasamuye nirenga hari ikibazo yagira amakenga y'abantu atandukanye nabigusobanuri uyu mwana wa 12 11 ntaraba mukuru ngo agira amakenga kandi amufatiranye muri bwa bukene bwe yabivuze akimana nuko ngo nimba ufatanye umwana w'imyaka 12 ukamuha amafaranga atajya ku ishuri nta kazi wenda gashyira umuryango we ubutekyo uzamwaka zakene none se abantu bakuri babonye abana bari kubashyira mu dokari hari uteshanya akavuga ati abo bana muri kubajyana hehe erega reka nkubwire murogi wavuze induru muntu amushya modoka akanayasakana agenda hagiye gukurikira ya modoka nyine turi kuvuga gutya hakorwa iki kugira ngo iki kibazo kirangire izi modoka ko ziparitse hariya apa ariko zimo zirapakira zijyana ibintu cyangwa se zizana ibintu mu Rwanda zabaye n'amarogi uwa kugira nka meya wa Rusizi umuti watanga ni nkuyu nyine ubu none utu inama ya ministeri yateranye harya meya shyirwa n'inama ya ministeri ya president ariko akoreje cyaka ngogi iwakore kese nagi bayoroshye jota wakore cyari ikese nagi bayoroshye nduga ngo ikintu cyambere bon amona yabaje bari imbuto gusa amona vi ukuntu ngiye mbyumva wabikemura gute nyine ngiye kuntu mbyumva nyine ubaye meya warusize ngiye kugizwe none ahanga oya winjira wenda na meya ngiye kugize we none oya kuko titira meya kakanya bari tumaze ndura muntu wapfuye none se ufite amashuri yo kugira meya ngugize meya none ahanga warusize ngira meya sohogira abantu meya nyine none aturi mu kigali ngugize meya ngugize meya warusize haramutse ariko di wiriwe ibi ni kibaho ngugize meya warusize bara yakanya tsenda wisize ni kuvuga ngo igitifu umurenge nimba meya wabitinye bariye mu bugarama ikiza naratifanda bakunda ibiganiro byanyu ni byiza urakoze cyane bo ntago ndi buvuge nka meya sindi buvuge nka ndavuga ngo like umunyarwanda uri hariye sempre ndi vie ikibazo kiba gihari ubu cyagaragaye inzego zibishinzwe buriye nkuko twasomye muri ya nkuru ukabona ngo mudugudu akagari umurenge ziba zigomba guterana ibuye ryagaragaye niba rikije isuka ako kenshi ubwo ujyaga avuga ati muri Rusizi sigari igaragara ryamaze kuyihongora bagashyiramo n'igishyito inzego ziri hariya bari abantu bakora business nibyo koko nabo bana bacaracara aho ngaho bacaracara kuko bazi ko ari amaronko urabizi yuko iyo hari ahantu babaze imbwa n'ibisiga imbwa n'ibisiga ntabwo zibura kuwacaracara cyangwa aho hantu ubwo niyo zitaye ubwo inyama zibari ariyo ugiye ziba ziruze ariko iyo hahantu uhacunze ukana cleaninga neza bya bindi byose wakoze n'amayezu ugacukura ugataba bikarangira bya zabigoye ariko ntabwo biza ikintu cya mbere bagomba kubanza gukora ni ukubanza kumenya abo bana ikintu cya mbere bakeneye ni iki Latifa buriya rero uzi ikintu cyishe sosiyete dufite mbo mujye mu munyihangana mbivuge nk'umuntu mukuru kera twajyanaga na bamama na bapapa guhinga suko bacu barabakene ahubwo bagira ngo batujyane badutoze yego ariko ubuse umuntu azi nyinga utegeko rirengera umwana ngo siwe nini ngo umwana hari imirimo natumiye umuntu hanga mu kare ka gasabo hari imirimo umwana yemeye gukora yemereye kurira mwene nyina muri guhinga yego yemerewe gufata utwatsi iryara kuko nawe ari kuriba kuko ibyo uri gukora nawe azabikora uri umutoza ariko aya mategeko tuzana muzana ngaha bari gana aha hakoze iriya tegeko none se abana ntibabona hari abari gupitapita nyine umbwira urarenganya umwana urarenganya umuyobozi ndarenganya gitifu hari sisa na mudugudu hari sisa kuko abashoferi mwaramutse b'amakamyo hari mu Rusizi ngo abo ngushaka mu majyepfo cyane uri kunshaka imodoka burya ngo ibazana bacu gusa bari gushaka mu majyepfo babana funguye n'umukanda oya bari gushaka mu majyepfo cyane ariko wa mugani wawe ko hari abatangiye serivisi bakanishyurwa bagiye bajye kugareka biriya barabihararuka biriya abantu bicuruza ngo barabahararuka n'abagabo rero akaba ari gushaka utwana dutoya n'abagabo siturujuru rufite ikibazo ariko washaka gana gatoya buriya hari ingorane buri gukomanga kuri mageragere kwebwa ati ariko mageragere niba ndakubaza nana niwe sosiyete ndashaka kuza kwibera hamwe n'abandi bagabo bananiranye aho ngaho mageragere iwanyu mu majyepfo mu majyepfo nyine niho hari ikibazo ariko namwe abantu batanga amajyepfo aho ngaho ari gari mwana aba yafashwe ku ngufu sinzi nimba ubibona afatwa ku ngufu kandi ariyo basiga bajya kwiteretera reka nkubwire umwana reka izo mvugo nizo zituma abo bana muri kuboshya nyine psychologically uriya mwana ntabwo arakura cumi ni imvugo tuzana tuvugisha ukuri umwana w'imyaka 12 Jonathan afata icyemezo cyangwa umfatira icyemezo reko ndakubaza bagira abantu bamwisino oya nyine ndakubajije dudu wafite 12 afata icyemezo cyangwa niwe kimufatira agifashe se namugira gute kumwazanye maribu yanyu mwazanye izo ribu umubyeyi jona uri umubyeyi dudafite 12 yanze gutaha ko mwatandukanye umwana na se baburetse turaziranye ndakuzi nzi n'ahantu garukira yanze gutaha
afite 12 wareka none se ndamugira gute ko hari itegeko rimbuza kuza gukankamira umwana wanje wavugishije ukuri ko tujya tubiganira nyine ko hari itegeko ngiyewe we nafite igitsure kuko nabaye mwarimu wawe wabyaye 12 yanjye igitsure kuko nabaye mwarimu icyo nkubwira ngo yafashwe kugufunikije ibitekerezo bye ntago ari kwitekerereza ari gutekerezwa na wa muntu ukeneye kumusambanya rega hari arabanje amuha n'icyo gira gute sisa mu mategeko yacu arimo ibibazo iyo gade vuvuga yo kibyeyi uwo mwana nta mubyeyi afite ugira gute umufata uwakamufashe usanga ari nawe umushora twarabibonye muri rurindo aha abana bagira gute ababyeyi babwira ngo jya gucukura amabuye y'agaciro none si niba ari ubuzima babamo haba ari gane bitwaye biragitwaye ntacyo bitwaye biragitwaye mu myumvire yanjye natumiye umuntu muri gasaba hanga arambwira ati buryo ushobora kujyana n'umwana wawe kubaka nyine ukamubwira ati fata akajeri kandi kamaze kunzana wari kuvuga kubaka harya wundi wicuruza najya n'umwana wa 12 ntacyo bitwaye yego ntacyo bitwaye curuza wose nite ari itegeko ribyemera gucuruza kwicuruza nyine nyo kubwira uri kuvuga ngo umujyanye kubaka ntacyo bitwaye buriya ga ratifa buriya tuba tubwira abanyarwanda tubwira n'isi yose buriya iyo umubyeyi yajyanaga n'umwana ni ukuvuga ngo umuryango wagiye mu ikawa no guhinga umuryango wagiye mu ikawa bamwe papa arabanza kubitika kugira ngo cyakime kiveho abana batangiye baturagura izo hasi izaguye hasi batangiye umurimo nanjye ndakubwiye ni uwo umurimo wa wundi wicuruza najyana umwana we noneho ari ukuntu twajya gusya ikawa bakayisya n'imashini abana nubwo ari batoya gutora ibishuka mu ikawa ntabwo ari umurimo ukomeye turaza kuramburika nubwo ndi gukwereka aho umuco wagiye urangirira ariko hano Kigali njya mbibona none ko ntakawa tugira umupapa ntashobora gukupa kupa ibyatsi hanze aho ntakawa dufite umukozi niwe wabaye byose umukozi niwe wabaye byose arajya gufura ntashobora kwigisha umwana we gufura umwana ku buryo agera muri sizi mu segonda atazi gufura ipataro atazi gufura ikabutura ikariso irirera muri kurera nirira bwo kuki anumva umutoraje btn allo waramutse ariko yego waramutse urinde uherereye he kandi umuturage wa hano mu majyepfo mu karere ka Ruhango yego igitekerezo cyawe igitekerezo cyanjye ni iki kiganiro kirimo Ratifa arimo kuvuga na Jonathan yego umwana w'ubu ngubu umubyeyi aramuhana yaba ari umubyeyi w'umudamu akamubwira ngo ujye bimenya nanjye mbimenye yego ntabwo ababyeyi leta ku mugane wa Jonathan niyo yabahaye uburenganzira bwo gusuzugura ababyeyi ntibumve n'ibyo babaho aho mu majyepfo bimeze gute ntabwo abana bumvira ababyeyi ndakubwiye ngo umwana w'umukobwa yikinye naramubwira ati iri joro utashye ni igihe kikujya bimenya nanjye nzimenye yego gusa nyirumva ubwo burere barahagana he none ko yaba duteje ngo umwana ntakwiye kuvugwa umwana ntakwiye guhanwa mucisha akanyafu mucisha akanyafu ajya kuri ribu tekereza rwose urakoze cyane urakoze cyane kugitekerezo cyawe buriya Ratifa mbo buryo umukuru n'utagana n'umuntu mukuru n'uzamenya ibyo ibyo so yasize avuze buriya uvuga ngo iyo umuryango wicaye gutya reba turicaye hano dudu yicaye aho ngaho gato yicaye aho ngaho sabana babiri bacu tugiye mu murima dudu wina ntambara gafite arimo ararira mwene nyina ari mu kazi yatangiye akazi arimo arareba n'ibyo se na nyina bakora ariko arahumwira ngo umwana agiye mu kirombe guhonda amabuye muri kongasi ari kumwe na nyina afite imyaka 10 ningahe we Lomar alo aramutse neza igihe kiganiro muri kuvuga ngewe ukuntu mbibona yego nshinga ku babyeyi nimba umwana w'imyaka 10 ashoboye kuva mu rugo akajya mu buraya se na nyina babizi bikagenda bigeraho ku ruriya rwego ko bagenda bakavuga ngo abana barabananiye hari ibintu biba biri gupfa mu muryango rero ikintu nabona bakigishije ababyeyi baba mama akabigisha ko bagomba kwigisha abana babo umuco akamenya ko abana bagomba kubaha ababyeyi nimba ari abifuza bavuga ngo ubukene bakanyurwa n'ibyo baba
bagakurikirana umuco bakifata. Murakoze cyane. Bo nabonye umukobwa wanjye wa wundi igize ahangaha ya postinze umuntu wambaye ijipo isatuye igitako kiri ahita satura igitako kiri gushinyika ntabwo atuye umuntu kuri kumutiza umurindi w'ubusambanyi ubu ngo mu kumukora muri buri mutiza umurindi w'umutinga mu busambanyi uba ngo ikibazo dufite kugeza ubu ngubu ababyeyi twabaye nk'ibicanwa ibicanwa byakayutse uraza kuzana ribu mu muryango wanjye kubera icyaba rigana ribu wa muryango wanjye ribu n'amategeko uraza kuzana ngo umwana wanjye se nafashe gatuya ngafata gakuru ngafata dudu nkabwa atariko rero harantu turi gukora ari umuryango unyunkorera ahantu hanuza jabana ubejeje ibijumba biryoshye bejeje imyumbati umwana we yaratsinze undari muri CZM iyo bagiye rero mu kiraka abana babaha imirimo yabo yoroshye itabavuna naza kubahima ukabona umuryango utanyumbi ya 2530 umuryango w'abantu bane 30 urabicyuye harya iryo terambere uzaba rufite terambere nibabana neza nicyo uyu muvandimwe yaravuze ati ngiye mbaye meya nabanza nkakemura ibibazo by'amaramuko nifashishije ibimeze nifashishije iki maze nkacuga ubusambanyi ne kaburiya nyankubwira ngo tumeze nk'abantu bari ku munara w'ibabiri meya araza kuvuga ibye gitifu avuga ibye buri muntu avuga ibye tumeze nk'abantu bari ku munara w'ibabiri ariko nituza guhuza imbaraga Perezida wa Repubulika ntabwo azabona moteri ya umujyi wa Kigali ngo twitinye ngo twabuze moteri icanira ikigo icanira ikibuga ntabwo Perezida wa Repubulika azagenda mu bibazo by'umuceri mu Bugarama hagombye kujyaho minisitiri w'ubuhinzi cyangwa akajyaho na minisitiri w'ubucuruzi n'inganda ariko Perezida wa Repubulika turacyamukeneye n'imyaka itanu turacyamukeneye dukeneye imbaraga ze none turaza kutuma imitsi izamuka Perezida wa Repubulika tumumariye iki tumufashe iki rero niho ureba rimwe na rimwe ibibazo byo mu Rwanda ni kubera nyine imico mibi dufite nta nubwo ari imico myiza buriya ni imico mibi abantu benshi dufite umuntu asambanya umwana imyaka 15 13 umuntu asenyiza ku manywa twabonye ari muri Gasabo agafata ipiki ari umugore umuntu w'umugore arikora akajya gusambana muri roja asize umugabo mu rugo ni iki yabuze mu rugo ari kujya gushaka nyemerera ducumbikira ahangaha kugira ngo nzimvuge n'amakuru arimo kuvugwa hanze y'u Rwanda gusa icyo uvuga nanjye ndacyumva yego nubwo nubwo umubyeyi umwana yamunanira akajana ni inshingano ze ariko burya iyo umwana ananiranye ujye ubanza wisuzume nawe umubyeyi nibyo uriya muntu avuze ubanza wisuzume ese njya nkwipa abana nkajya gusambana hanyuma naba nabo basambanye aba bana b'abamineri nabo bafatwe buriya ga hari utuntu mugomba kwirinda ababyeyi bakurikiranye BTN TV twatunuza n'abagabo baguhaye sambusa chapati tuno nyo ngira ngo wavuze ko urimo uraruga abana wo wavuze ko umwana umutoza gutora ikawa yego none wari kumutoza gutora amachapati ukamutoza kurira muri munawe undaramutoza ko ibamusiye ko iyo bamusiye azana amachapati azana biki nibiki ikibazo urumva ari he ikibazo ni ndese ni uwo mubyeyi nuko ubuga rero ngo nimba twaratozwaga gutora kawa mu murema oya kawa rukuntu bayisiyaga mara kwizicya bakayishira ku kirago iri kumuka abana akagenda batora mu bishishwa yari imirimo idutoza gukora ariko urabona umupapa w'i Kigali ntashobora gukoropa iwe mu rugo nyine ngafite umukozi mama sigiwe nini umukozi uwo mukozi ni brudezeri ntashobora gukata ibyatsi mu rugo mama ngo ni umupapa ngo wubashwe icyo udakora akazi mu rugo iwawe tumika twigendere Jeff Muzungu niyo zibikira badutumye tugaruke mu kanya tureba amakuru nk'abiri ari kuvugwa hanze hanyuma dusoza ikiganiro mu guhitamo amakaro uzubakisha buryo uba ugomba gushishoza haba mu kugura ndetse no kwakira ayo waguze kuko hari aho bagabanya ibiciro ariko mu by'ukuri baguhaye ibituzuye nk'ubu rero uhisemo neza kuko amakaro ya Tri-Ford ari yakomera adapfa kumeneka ntakoboka nko mu gihe wimura ibikoresho mu nzu ntacuya kuko adakangwa n'izuba cyangwa imvura nyinshi ikindi akurinda imiditeyi kuko adacengerwa n'amazi ongeraho ku Martin Hardware ya Tri-Ford
Record Rwanda ari inyangamugayo. Waba uhari cyangwa udahari, bakugezaho ibyo waguze byuzuye kandi byujuje ibipimo nk'uko byagenwe n'uruganda. Apana kunusura nk'abashakira ubwinshi mu mazi. Gana amashami yose ya Martin Hardware Twyford Rwanda baguhe serivisi kunogeye. Amakaro yabo yasanga mu makarito y'umuhondo agaragaza ibipimo byayo nyakuri kandi ugahabwa IBM yuzuye. Telefone ni 0788981185 cyangwa 0787046621. Twyford, better tiles, better life. Yes phone, imenemo kubagezaho telefone za rurangiza yabazaniye promosiyo idasanzwe kuri telefone zikunzwe na benshi ku biciro bihebuje. Tubashyirira ama TVs n'andi ma application hifashishijwe imashini kabuhariwe y'uruganda. Tunakomeje kubaha telefone mwishyurira make make mu gihe cy'umwaka wose. Dukorera mu mujyi hafi ya City Plaza na Nyabugogo mu mashyirahamwe imbere neza ya Feruje. Hose harangwa n'icyapa kinini cya telefone cyanditse Yes phone. Wanaduhamagara kuri 0788 281 23 25. Muri Yes phone umukiriya n'umwami. Sunshine Rwanda Ceramics Limited ni rwo ruganda rw'unyine rugifite umwihariko wo kubakorera amatafari meza y'umwimerere kandi akomeye hano mu Rwanda. Aya matafari asa neza ku buryo kuyubakisha byonyine biremera inyubako ubwiza butagibwaho impaka. Ubu noneho babazaniye amatafari ari mu ngero zitandukanye zirimo block bricks, solid standard bricks gatandatu n'ibice bitatu, half bricks ndetse n'izindi. Sunshine Rwanda Ceramics Limited kandi iracyabafitiye igabanyirizwa rya 50% no kuri izi produits nshya kongeraho serivisi nziza utasanga ahandi. Bagane bari mu karere ka Gasabi Kabuga hitwa Nyagacyama Rugende mu birometero 200 uvuye kuri kaburembo, aho ukaba ushobora no kuhagera ukoresheje Google Map. Ukeneye ibindi bisobanuro hamagara kuri 0773 769 84 cyangwa 0779 936 88 64. Hamwe na Sunshine Rwanda Ceramics Limited twubaka ibikomeye nk'urutare. Ubumenyi ni wo murage w'agaciro ku mubyeyi ukunda umwana we. Niyo mpamvu Saint Emmanuel School Runda yahagereye igihe. Iki ni ikigo cyiza umubyeyi yakwifuza kujyana mu mwana we bakamuha uburezi bufite ireme akiri muto hamwe n'abarezi babizobereyemo kandi babigize umwuga. Dufite amashuri y'incuke, maternelle ndetse n'abanza primaire. Akarusho kandi ko dufite bisi zitwara abanyeshuri tukaba duherereye Irunda mu karere ka Kamonyi. Urenze ku Ruyenzi gato neza neza uzamukiye ku isoko rya Bishenyi aho bita ku Muganza. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri 0788 711 6966. Saint Emmanuel School Runda, better learning for better future. Yego Manufacturers Limited rwa ruganda rusanzwe rubatunganyiriza bombo z'inkorora ndetse na bombo mwakunze muri benshi zandi mu Nyarwanda rurakataje mu kubatunganyiriza inzoga ziza mukunda kubera uburyohe nagereranywa. Umuntu wese wamenye ibanga rya Yego Manufacturers Limited yaciye ukubiri n'icyitwa Hangover. So mucurure kuri Gorilla Gin, Leon Vodka, Gorilla Waraji Coconut ifite umuhumuro mwiza utera akanyamuneza ukagubwa neza. Ubu none twabazaniye ibinyobwa bishya birimo Lion Heart Whiskey ndetse na Lion Heart White Rum. Ubifuza ibindi bisobanuro cyangwa se kurangura mwadusanga igahanga mu cyanya cy'inganda cyangwa mukaduhamagara kuri izo nimero ziri kuri screen. Yego, ibyishimo byawe ishema ryacu. Imyigire y'umwana ishimangirwa n'uko yitaweho mu kugira ubumenyi buhanitse. Ntibikiri inzozi rero wibaza uko wabona amakaye y'umwimerere umwana yigiramo agatandukana no gutsindwa, kuko Library Caritas ubu igukorera amakaye meza yayandi ateme n'umwana amaso cyangwa yayandi wandikamo ikaramu igaciragura. Igifuniko cy'aya makaye kirakomeye ntisaba kongera gufunika namba. Aya makaye aboneka muri paje zose 200 2196 48 imirongo n'aya madirishya ndetse n'aya yandi yo gushushanyamo. Nitwe twenyine tukuzanira ibikoresho byifashishwa muri ya mashuri international, kuko ibyacu biva mu Butaliyani muri Milan. Dukorera mu mujyi wa
Kigali mu nyubako ya Library Caritas ruguru yahazwe ku nkuru nziza abari muri rubavu kandi mudusanga acuruzwa ibitabo muri Centre Culturelle ahazwe nka Vision Jeunesse duhamagare kuri 0788 387 87. Dutangiranga umukate arimo gupiga arimo arapiga ibitekwa birasimbuka zerenga ifi irasimbukira mu mesa iramusuzugura ifi iramwangira ifi iramucitse yarayitetse kumba ahangaha hari indi ntiti yabonye ko byamucanze inyabya hakurya zerenga ahangaha intiti iramuyibangarizwi n'abake imuha sosi tomate ya chico asuka ahangaha mu musosi wose urafata sasuku nangaha isosi isa neza ifashe inahumura itukura zerenga ifi irigarura yabonye biyirenza nayo irigarura maze ifi irituma gusa mu isosi yemera gutekwa hehe no guhendwa n'ibirungo igurire sosi tomate ya chico ikozwe mu nyanya z'umwimerere igura amafaranga 50 gusa urayisanga amaduka yose akwegereye mu gihugu sosi tomate ya chico yoherwa n'ifunguro ryawe ubumenyi ikinge bupfura ni bimwe mu bizafasha umwana wawe kugera kure muri buno buzima ariko ugomba kumuhitamo amahitamo akwiye yahagomba kubikura aho n'ahandi ni muri Trinity Nursery and Primary School iri ni ishuri ry'ababigize umwuga mu kwigisha no gutsindisha imyaka yose umwana bikamubera akabando bafite abarimu b'inzobere bafasha abana kumenya indimi zose kandi neza batozwa gukunda imana umurimo ndetse n'igihugu no kugira discipline kandi bakabenya intyoza cyane kwandika byaratangiye imyaka yose ihuta imyanya itarashira bandika iminsi yose kuva kwa mbere kugeza kwa gatanu kuva saa mbiri z'igitondo kugeza saa kumi n'imwe z'umugoroba Trinity Nursery Primary School urabasanga ku Gisozi mu mudugudu wa Ntora akagari ka Ruhango iruhande rwa Dove Hotel Gatifa utwerekeje mu makuru yo mu mahanga twerekeze uratwerekeza mu kanya reka mpere iwanyu muri Congo ngahera iwacu muri DRC aravuga iki ego shaka inkuru itari nziza ra imfungwa zibarirwa muri mirongo zararashwe mu cyico bango zarashwe n'ubundi ari ukwica zashaka gutoroka ariko n'izindi zibarirwa mu magana zirakomereka ubwo rero zagerazaga gutoroka gereza nkuru ya Makala iyi gereza rero iherereye i Kinshasa niyo nini kurusha izindi muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo imfungwa zibarirwa rero mu bihumbi 15 zirimo n'abasirikare barenga 400 nizo zifungiyemo nubwo rero ubwayo ifite ubushobozi bwo kwakira izibarirwa mu 1500 ubu harimo abantu bakubiyemo 15 numvaga amakuru ngo abagore bafungiye muri gereza baho n'ingorane ngo bahise bajya mu majyepfo cyane ibyo bintu nk'ubwo abagabo bari bakakaye ngo bahite bajya mu majyepfo urumva hagomba kuba harimo abantu icyatanu bari barakakaje ni inshuri icumi ukongeraho n'ibindi 400 by'abasirikare ngo bafungwe bahita birara mu bagore bajya ku majyepfo kabisa mu rukerera rwo ku munsi w'ejo rero nibwo iyi gereza humvikanye isoko rw'amasasu menshi minisitiri w'itumanaho muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo akanaba n'umuvugizi wa guverinoma y'icyo gihugu Patrick Muyaya yanditse ku rubuga rwa X avuga ko irasana ryabereye muri iyi gereza ryatewe n'uko hari imfungwa zageragezaga gucika Muyaya kandi yunzemo ko inzego z'umutekano zizoherezwa muri iyi gereza mu rwego rwo kugarura ituze hagati aho kandi umwe mu bayobozi b'iriya gereza yatangarije ikinyamakuru Jeune Afrique ko inyinshi mu mfungwa zageragezaga gutoroka ariko zishwe amakuru yibanze kandi avuga ko imfungwa zirenga 70 arizo zarashwe mu cyico mu gihe izigera kuri 200 zo kuri ubu zakomeretse ni imibare kandi bivuga ko kuri ubu ngubu ushobora kuba yamaze no kwiyongera amashuri y'iminsi agiye agaragara agaragara abantu baryamye mu mahanga ziri kuririmba Paulo na Silas ati imirango ya gereza ikafunguka tukayenda urumva rero icyabangamiye gereza ni ntoya abayirimo ni benshi bazibonye ubwo hari n'umuntu ufite akana dore afite akana ni ibice ko hari bikomeye cyane twihuse rero tuvuye ahangaha muri Congo dukomereze muri Madagascar igihugu cya Madagascar cyemeje itegeko ryo gukona abazajya basambanya abana ni ugushahura ni ukurya kurijyana Rusizi wabajyana Rusizi yamara bira bishopiri byose byakibera byakibera ikone gusa leta ya Madagascar bakonye umwe bara bagabo ntabwo bakonje bazaringanya abantu bakajya bafata n'urusi ntibajya bapirikana abantu muzererezi nyine bakabanza bagafata nk'umuntu nyine ubyemera babihamijwe n'urukiko bakavanaho turatunuza ushobora gufanamo testikire ariko ukamurenganyije kandi oya bahera ku bazima bahera babihamije hari igihe bahita bamfata cya kinyamakuru mu gifate
yampirikana leta ya Madagascar yamaze kwemeza itegeko ryo gukora gukona hakoreshejwe kubaga umuntu wese uzajya ahamwe n'icyaha urabyumva ahamwe n'icyaha cyo gusambanya umwana muri gashyantore mwaka nibwo sena ya Madagascar yatoye inemeza iri tegeko mbere yo kuryohereza kwa president Andry Rajoelina uherutse n'ubundi kutorwa kuyoborwa iki gihugu kandi agombaga no kurisinya mbere yo gutangira gushyirwa mu ngiro cyangwa se mu bikorwa nyuma rero impinduka zimwe zari zarikozwemo ubwo ni mu byo tegeko kuri ubu itegeko ryamaze guhabwa umugisha nk'uko n'ubundi yagomba kurisinyaho akaryemeza kwa kabiri rero w'icyumweru gishize nibwo itegeko ryasinywe na president Rajoelina mbere yuko n'ubundi amakuru amenyekana gukona rero umuntu hakoreshejwe kubaga nibyo byemejwe muri itegeko ryavanyemo ingingo yo gukona hakoreshejwe imiti ubaza ryo bamubaga tekereza abanya kwa muganga bakanga ikari abakangura mu testi hejuru yo gusambanya kana gatoya yo gusambanya batoto batoya tekereza kabisa itegeko rivuga ko kubikora hazubahirizwa uburenganzira bwa muntu bwo kudakorerwa iyicarubozo icyakora nubwo abaturage ba Madagascar bigaragara ko bashyigikiye itegeko ari benshi imiryango mpuzamahanga iharanira uburenganzira bwa muntu nka Amnesty International ryamaganye iryita ubugome bukabije none gufata umwana utujije imyaka niyo bitari ubugome bukabije abishoferi by'irusizi bakajya babikona kabisa urumva iki ni icyaha gihanwa n'amategeko naha mu Rwanda bavuze yuko uwagikoze ahanwa agafungwa imyaka 20 itarenze 25 iki ni icyaha kitanasaza sibyo kizanye mu Rwanda abantu benshi babakona n'abagabo bubatse mwese wi nari nifatira bya ratifa bikuze gusa itegeko rero rije rihura n'inkuru twari tumaze kuvuga y'irusizi bagabo iri tegeko riramuze rije mu Rwanda mutangazwa n'iki muri bakwiza bagabo kabisa riramuze rije mu Rwanda riratani ko ibyuma byaba bike bibaga abantu gese ko najya ngufata niyo najya mfata batoto aho niho wamenya ngo Rwanda niwo munganya ibizigira niho wahita umenya ko ikigira fata nkaho ufite karandi nanjye mfite singari wagiye muri menopause utakibasha no kujya utakibasha burya no kwinyagambura kuko utwana dutoya tuba tuzi kwinyagambura cyane n'utubanye ariko rero reka mubwire ikibazo kirimo ahangaha ututwana dutoya nubwo muvuga ngo tuzi kwinyagambura uri kukangiza imburagiye iyo umuteye inda ku myaka 12 yabyaye yarabaye urugi mugane wa muhanzi ariko yaburuye uyobewe yuko umwana utwite ku myaka 12 yabyaye fisturi mwataka buri uzi imitekerezo y'abagabo iyo ubonye umugore umukobwa amaze kuba umugore uburyo urasawazisha uravuga ati kwabaye umugore si urasawazisha niyo mitekerezo y'abagabo umva ari bororere ariko mu by'ukuri ubu muri Madagascar bagiye gufata kano kantu bamaze kubona yuko buriya naho abagabo benshi kugira ngo umukuru w'igihugu ajye gusinya kuri iri teka nuko yabonye buri intama za ubu batanze igitekerezo akavuga bati bajya babafunga bakabafunga nkuko uvuze ngo wafunga imyaka 50 kifeke kugufunga naho hantu bihuriye no kwamburwa icyubahiro cy'umugabo uzi se ikibazo hano iyo bagufunze n'undi batagukwiye mutwe dusabo n'ubundi nawe ujya muri gereza ukamutinganya n'ubundi ukagumya kubandura abantu babaye ukamutinganya ukabakinga rwose ngiye ndemeranya na Madagascar no bije mu Rwanda warisinyeho na mwese nta n'umwe wasiga abari mariye ati kandi uri umugome ntago ndi umugome je tutabyo reka kugira ngo ntago ndi umugome simvuze ngo mubyimbe mu byimbe muganga mara ari kumbaga ari kuvanamo testicule kwa muganga witwa Mariya mufite wawe akavanamo akavanamo testicule avuga ati izo ukamenya yuko wahemwe ikikoshya nakimenye mana nyagasani jona reka zaturinde ibi bintu kabisa mwaretse gusambanya yes ikiganiro cyari BTN Morning Live twahereye haruguru tuvuga yari umuntu nyandikiye ka message uretse ngasomi amwe ngo gusubiramo ngo subiramo ubishoferi by'irusizi babikona byose kabisa bira bifata abatoto byo mu Bugarama oya ibi rije rwose amakuru ari kuvugwa hanze y'u Rwanda zoreje Madagascar aho bavuze bati mwese n'ukubakona apara n'imiti ya gakondo mutazayicira hari igihe bazakona abagabo bose ukabarangiza n'ubundi bazasigara mwifuza abantu basabazisha uvuze yuko mumeze nka za nzuki zigenda zitanga imirama ku bihingwa bigiye bitandukanye niba bakoni uzi ko abagore basigaye banga abagabo babo wafata nk'icumi ukabagira intangarugero nyine uzi ko umugore asigaye akwanga akakugereka umutoto ibaze bagukonye umwana atari uwawe umugore nyine wabonye ubushobozi bwo kugerwa saba zishyira abantu bose n'ubundi barabikora icyo dushaka ni uko bafata abantu bahari ariko se bakihannye abantu bakareka ariko barihannye icyo ureba wowe bakareka hariya ku bana babashaka nta muntu ushaka kwihana bakihannye we
uhora avuze ngo ngo ni ikigome wabwiye abagabo bagenzi babakira wowe najya mfata nkawe gikuru nshaka gusabazisha yekoro kibi nanjye bimirwa rurambe bazanshinga icyuma mu muhogo yewe oya natanya Madagascar oya eh nkaje gutera Madagascar wese kukuzi wanjye ari Madagascar kumari kukuzi erega guhohotera umuntu ndana uyu urakuze twabyumvikana tubyumvikana iki twabyumvikana ubu nuko hariho kamera babyeyi rwose mvuge mu mahafi sezera twitaye ikiganiro cya Vitaine Morning Live at Defended Senator Jonathan twahereye kubivugwa mu bitangazamakuru aho umukuru w'igihugu yagiye gutembera I Bali aho bari kureba cyangwa se bari kuganira kubigirira akamaro Afrika ndetse n'igihugu cya Indonesia kindi kandi twaganiriye kuri ku kibazo n'utwa turi bo kirusizi cy'abagabo basambanya abana batoya tunyarukira mu nkuru ziri kuvugwa hanze y'u Rwanda tunyira muri Congo y'abantu aho abantu nyine barashwe bageza guhungagereza nigereza nini irimo abantu 15 yemerewe kwakira icyo atanu ni Fuadis dusoreje Madagascar masamake nagari mu kubyumva neza ukuntu umuntu asambanya umwana ariko igihano kikaba gukonwa mu bitekerezo byose bigeze mu Rwanda ewana bigeze mu Rwanda abantu birusizi bira bishoferi byose ari rusizi gusa hani wanyu ugira ngo ari za gisozi babikona byose igabukaje bigenda ari bigabo para ari ibintu by'ibipumbafu biranga ushimire cyane ushimire ariko ndi ku bose wese kumbuza abantu ibigano bigiye gukurikira mu kanya yes mu kanya ku isaha y'isatano ni Sport Zone aho muzo kuba muri kumwe na Antonio Serge ndetse na Karera ku isaha y'isasaba ni Marie Paul aho tuzo kuba turi kumwe mu makuru ari kuvugwa mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda ku isaha kandi y'isamu nari nagasobanuye saa 9 twumva akaziki saa 10 tugasubiramo gasobanuye kwa kabiri uyu munsi turaza kuba turi kumwe na papi ndetse na muganga batuganirira muri n'indi rusho ndibetse bakatubwira n'utumwe batuzaniye saa 12 ni amakuru saa moya Mike ni uyu munsi ni kwa kabiri turi kumwe na Kevin Christian ariko hagati aho ngo hari mu Kadidos Time aho tuza kuza kuba turi kumwe nanone na Biseruka saa 2 ni Biseruka nanone mu Muza Business Show isaha 3 abantu bose bamaze kuvayo bari kurarira bavuga ati ni amakuru ya BTLT ariko ni kwa kabiri shangazi Jenny saa 4 ariko igisha babantu mabanga y'urugo yananiye anabibutse ko imyaka yabo itabemerera gufata utwana dutoya cyangwa bazaba urumva rero kuva kuri BTN naje kubona mbona abantu saa 3 top bose kamera nuza telekomanda ariko nigeze kugenda nigeze kuba muri siporo ngenda gusuhuza muzehe saa 3 n'umunota umwe kanari plus irimo ceza ngo lakini nyiye vipi mboneyo tubone BTN n'abagavie wari statinze kuri gutera buriya nanjye nubwo nkorana muri BTN saa 3 mba mvuga ati Marie Paul atangiye kucyarariya cyangwa wa mukobwa witwa umufasha Fabiola reka kubiteho hariya maze nicare hariya ndikumwira ka cyayi ka TVR ni gusoma ariko uvuga ati kabisa iriya nkuru n'ejo nihetse izindi kabisa sawa ubwo rero kuri BTN murabizi ko tuze kuvaho ibyo mudusabye nibyo tubaha kabisa masamake karame wakoze cyane nawe wakoze cyane Jeff Muzungu wakoze nawe mwese mwe mudukurikiye nkoze kwana natwe ibiganiro bya BTV nko bibabwiye birakomeza ku Morning Live nejo saa moya mu gitondo mugire ibihe byiza muhaye muronke